Tere. Nagiye nyine. Iyi nyuma tukutaje mu itekese. Ase wandekura. Nyine ugiye he? Nawe ziteke. Nyine ugiye he? Wa muntu tugiye kuvugana kuri cha kibara cye. Ngiye kumuhinga. Musiganga nagutetse. Inirirwe ntariye. Nawe ako utetse wabi. Ndekese. Nase kujeni cha gahunda akonde kura. Akonde ku. Mwamba bari tere wajugabanye mu by'urugo. Pamela jamunzu. Jamunzu rat. Ngo bishaka inkoko. Tekera umwana arye. Wamutekera. Tekera umwana arye. Uravanura ugenda ugiye ntugaruka. Niba ugiye sohokana n'imyenda yawe. Nakubwiye ngo nawe nutabiteko bireke ndaga ninjewe. Ntabwo ndegeka kwanza. Akwateka mana nyagasa wakaga wowe rero. Wakinje ngo. Bariko. Aswava ho. Bariko. Hano ngwino hano. Nakubwiye ngo mvaho. Ngwino urara mukuvuye hano. Ndagiye. Ugiye nyine nibyo nibaza ngiye kundurubure. Nyine nize nyungu ugiye. Nize nyungu. Wandeka ubundura. Nyine nize. Bikitambaro cyanje ngiye. Nyine ndabaza nize nyungu ugiye mujya mu. Nize nyungu ugiye. Ziruta kuba wafata umwanya ukita ku muryango wawe. Neza ko wafata umwanya ukita ku muryango wawe. Nisi cyazo giye. Wewe kwaje ndagurishije isake ngakwihora. Ese dufite iki kibazo? Isake yanje wagurishije ngiye gukora cyane kugira ngo nongere kuri yindi. Isake zari tatu sigara nyibiri ndekura. Ngurire inguru uyohereze banyi basi. Nguri inguru bese mu mafaranga. Reka nyikugurire nyine. Yinguri. Ugiye wawa. Asa wandeka. Nakubwiye ngo urangurira. Ntabwo twumvikana. Nakungurira isake byakunaniye urangurira ingurube wowe. Ndakugurira kibwabo cyohereza wanyu bacyoro. Banza ungurira isake yaje ndangurira ngene. Ngene isake. Ntabwo ushaka umukozi yongera kunywa. Iyo ndi mu rugo ruri mu isake mba numva nishimye. Ngitondo isake irangangura ngaje gushaka akazi. None wowe urashaka kunja kusaka. Yaho guma hano utekura genda nimugoroba ko mugabo. Uwo mwana akujye kumena nimugoroba. Sawa. Charonga, undi mu gutwara abitse ikibazo. Amucye kibazo. Nzaje nirirwa nongana nawe. Ndakwiyana. Uyamye nde? Uyamye. Ayo uri kuvugira impande y'umwana. Uri kubyumva? Urabyumva ra? Toka. Sico cyagiye kujya. Pamela usinzire. Nzagiye guteshwa umutwe na mama wawe. Yingoye yambereye ikigeragezo. Ntabwo nengeze ngo uragiye. Bari kugiye ntabwo ari kungarukira hano. Hano ngo ati umwana inzara imwice. Tererega ntabwo biba ari urwango. Ariko cyane nuko utumva. Nese igiye gutekana n'aya mazi. Izuba naryo mana yanjye. Narifatanye umuntu ibibazo aba yifitiye. Ese karaka bakakita ryari? Ase akore wa mugabo urareba uzuga ka. Reka ngubyize ukuri. Umunsi kumwe nzagucaniza icyuma. Ninde? Jewe umajije kunzaza. Ese hari igihe urota uko. Turanyesha bagura amamodoka twe tukagura imyumbati. None uko tuza kumera ngo. Mera nkabo se yaba narashatse neza ngo simba ndo umukire. N'abanyamugisha bari ndago bavubita. Kanse neza unanye. Umugisha ni mana ndago bavubita. Baramagiye kubavuma. Abitegera. Agiye kubavuma. Hayo ibintu n'ibinini. Ati aswe unyigisha nuko ndeka. Undi wapa ugasigana bitetse. Wagiye sikara ko nabitetse. Ndakumena kano mazi. Ngiye kumena kano mazi. Aho. Shaka nawe iki naye mbyiteguye kuzajya umbwira ubugambo nk'ubwo ngo zava ejo nambwira ngo mvurire ikarisi. Mvurire ishuje. Kumeza se gitanga. Urashonje. Aho ngwino ureba wowe. Mugabo nari mfite kandi ko yabikoze. Nzane karagasana ngo ushyire ibishyimbo biri. Umugabo wari ufite kandi ibyo bintu ntabwo mbikura cyane. Niyo kwifata umbwira icyo umugabo mwabanaga n'ibi. Y'abagabo za mwabanaga n'ibibwira. Ujya ugenda ubwire mama wawe. Pause. Shyiraho umwana yiriwe. Nino kamwe.
Zanamushyira apfuye. Ese imyumbati isigaye igira amazizi? Wambwira ibintu biba bikuri mu mutwe utekereza. Wabibaza? Bibaze nese nabibajije we. Ngurabyutse nguratorongeye ngugiye ngo gushaka ibiraka cyo guhinga mu ngende. Kugira iki? Ngiye kuba vuba ngende. Kibazo. Ako mbenye ugiye guhura n'ugiye guhura n'uramuga. Ntabwo niyumvisha ukuntu uva hano nguragiye. Kandi umunsi umwe nzagukurikirana nzamenye ibyo ugiyemo sha. Uzapime. Nzagukurikirana nzamenye ibyo ugiyemo. Nutabimenya uziyaho. Ko nimbimenya se nawe utazanyira. Ko nimbimenya utazanyira. Kuba uri nduhira bari. Wawe umuntu yagukenera mu buriri ubwo unaniwe rwose wakoze. Urashoboka. Unaniwe wakoze ikira. Ndabindi utekereza ati n'uri. Bose wowe abandi nduzi kuba. Nduzi kwigurira ukweto, nduzi kwamba, nduzi gukaraba. Ndakubise ndavuze ngo mvuze induru ndi wakoga ndi wakwiyogoshesha. Gusa ikintu utazongera kumbwira cyo no kujya kwisiramuza. Ibyo byo rwose uzongera kubimbwira tuzahita tubika. Niyo mpamvu nakwiye ngo nanjye nzaguta. Rwose nk'umuntu ungana nkanjye kumva ngo nagiye gutonda umurongo ngo baziramure umuntu ufite umugore. Utekereza ko ari wowe wenyine ujagayo? Ese kutabimbwiraga mbere tutarabana? Ubu ngubu se nimba utangiye kumva ko ari ikibazo? Erega kwa muganga batwigishije ko birinda kanseri y'inkondo y'umura. Ubu nzava hano nifate ngiye kwa muganga ngo kwisiramuza. Ntacyo uzamerekeza. Ukuntu bibabaza sha ngo nzajye. Ntabwo nirirwaga mbona bari abana bepfo hariya mwabaho dari ukuntu birirwaga bataka. Ngo bari kujya kunyara bakababara. Ese ko ari abana nawe mukuru uzataka udatwa n'iki? Hari ukuntu ugenda ukajya gusiramurwa n'umuntu ugasanga nk'umuntu hari mufitanye ikibazo akagukata neza akenda no kuyicaho. Ese kuki uzajya kwisiramuza ku muntu wowe mufitanye ikibazo? Mbese ushaka kunjyana? Wowe uzabyemere urebe umuganga nzakujyana uraziranye. Wese arasiramuza. Waramubonye se kasiramuye hanyuma se ubu nguko umupadiri ajya akagusezeranya akavuga ngo muzabane neza ngo muzabyare mworoke we aba yarabyaye. Ufata padiri umutandukanye na muganga. Ntabwo nzagere yantera urushinge rw'amazi ishaka byakunda gusigara. Baganga nabo ko najya mbashira amakenga. Uwo munaziranye we rwose sinanapima ngo ngeyo. Ugize amahirwe yarugutera. Kugira mpese ibyo rero nariye. Urupfu rwarabuze. N'abandi bararushaka bakarubura none wowe urubona ukarubabara. Ariko rero kamubwiza hari umunsi uzambwira amagambo mbabaza ngo gutera amaguceka hasi. Ngaho se bipime. Nzaguceka. Ngaho bipime ngwereke. Nzaguceka. Ukaba wimbwa gusa utanasiramuye. Ubundi wowe bongo umugabo nyabaki. Ndimbwa. Ndimbwa. Ndabyuka njya gushaka akazi warangiza ukambagaye. Mukamera yumva ngo ndimbwa. Imbwa nyine imbwa urayizi. Imbwa urayizi. Genda imbwa. Urakagabo. Ahubwo nanjye niba ndi imbwa se simvide imbwa akazivana nayo. Imbwa rwose. Yo mu gipangu se yo ku gasozi. Ubere. Imbwa yo ku gasozi. Ubere. Yego cyakoze niba ndi imbwa ko nayo ifite imbwa akazimibangirana nayo. Agenda uboshwe kagwe mu mwobo kagwe mu manga. Umvicha nacha gapapa twimihili. Ako sura mushaka icyo wamuretse. Uzwo n'ibyo ngibyo nabiteruraho nkajya kubibika ukagenda ukomongana nkabyitekera. Bite, takwira kuri umunyenda. Shama na guno. Shyiramo hano. Shyiramo hano yose. Zara nibyo bishyira. Ziko ari igihe nakwinginga wanozewe. Soje uriruka. Genda. Oshi, haguruka ugende. Maze ureko tabitekera tukiriye. Ndageraho. Koko sura kinze. Genda, oshi. Fungura. Ngo ndimbwa, nje ndimbwa. Nivugiraga. Wivugiraga.
komeza wivugira Yesu wa munyu kavaho uwo muntu akavugana n'abagabo bawe yababaroze gucana inyuma kuko uri nari kuzagushobora gute kandi n'undi waratandukanye n'undi mugabo umugabo wa mbere munananira mu ngubu numvaga nzagushobora sheri nimugiraga wivugiraga nabizi ayo magambo buri gihe nkomeretse ngiye ntabwo nyashaka ndubigira indamba ngo ndimbwa njyewe ndubigira indamba sibye sheri babarira njye hari umunsi umwe nza buriya yaba hari nk'itegeko rivuga ngo kubita umuntu nushaka umukubite paka arembye akagera n'aho ajya mu bitaro njye nagukubita no kuri kw'Imana utashaka kunsuzugura se ngo mvuze ngo ngukina ngwiki wamazi niba ngusabye imbabazi nyubaha muba imbabazi ngusabye urukunyuma Ndekura akagabo ndabara gatatu tarandekura ndetse ngukubita inkokora yo mu ma